Kutanywa ibisembuye ufite uburenganzira bwo kumva ko utanywa kuri byeri kuri Skol, ariko jya uzirikana ko nanjye mfite uburenganzira bwo kukwereka ko nyinywa. Urambwira ko nshaje, urumva utarimo kumpamba wowe. Mureke kuduhamba. Umugore ntago agira ubushyuhe bumwe kuva ku itariki ya mbere kugeza ku ya 30. Ubwirwa n'iki kantu hose bakorera ijoro. Ufite uburenganzira bwo kumva ko ari icyaha, hari n'undi ufite uburenganzira bwo kumva ko atari icyaha. Sabari buri wese akamenya agacunga izamurye. Wabonye ko kuri iki gihe hatakibaho abageni barira n'umunani kuva muri 98 ngo inzoga nakwikinisha kubera ko hari n'undi wikinishije wakagombye kuba anshaka tukakinishanya. Kongo we uravuga biriya byo kugura ku kiro se? Ku kiro kuki kuri masirba bitaje kera mu muntu abimenya izo mpano ze kufubusa zo muri voka. Iratimo gusambana. Urumva ko muri mo kwikinisha ni nko gusambana mu mwuka. Uruba gusambana byo ndacyeze imyaka abakobwa bicuruza bamaze guhera kwa Yuda. Singewe ntago ntwita indaro. Umuntu wanteye inda no mu bwoko bwacu, murebe inkoni, murebe n'iyi mpeta, nimumara kumenya nyirabyo mumenye ko ari we se w'umwana. Nta mugore ngira ntago byakagombye kuba intambara, umuntu wese yumve ko agomba kunyinjira mu buzima. It's my life, it's my life. Gomora Sodoma na Gomora ntabwo nari mpari n'ibyabereye simbizi. Bamwe bavuga bonjour ou bonsoir selon l'occasion. Il est dimanche soir, dimanche après-midi. Ibihe byiza cyane kuri mwese abakomeje kugenda mukurikirana Ingara TV. Turabasuhuje abari hano muri Kigali, abari mu ntara zitandukanye z'u Rwanda n'abari mu bihugu duturanye. Ubwo mandi kugenda ninjira hanyuma n'abari hakurya mu bihugu bya Afrika bindi, abari hakurya noneho y'inyanja namwe turabasuhuje kandi tubashimira cyane urukundo mukomeje kutugaragariza, uburyo mutwitaho, ibitekerezo mugenda muduha, kwa kundi mugenda mutugira inama, byose turabibashimiye. Reka tubabwire rero yuko ari amasaha y'ikigoroba nyine ku cyumweru, nari maze kwivuga na amasaha y'ikigoroba ku cyumweru, akavura karimo karagwa ariko nizeye ko katari butuberanje, urumuri narwo ni ruke ariko murabyihangana. Kamaze nsome ngini gasoro yewe wenda ndagira ngo nsubize abantu wenda bamwe ariko baba bampagurukanye ugasanga arakubwira aratanga commentaire ukibaza se ibingibi ni biki. Ni ukuvuga ngo haruza agatanga commentaire cyangwa se comments nk'uko muzita, ukabona ishingiye ku myemerere. Ntabwo uwo ngowe ntabwo njya mutindaho, ni uburenganzira bwe, ariko ikibazo kirimo wenda gituma mbigarukaho nuko atumva ko uko afite uburenganzira bwo kubyizera no kubyemera atashobora kwiyumvisha ko nanjye mfite uburenganzira bwo kutabyemera. Yes, ufite uburenganzira bwo kuvuga ko utanywa ibisembuye, ufite uburenganzira bwo kumva ko utanywa kuri byeri kuri Skol, ariko jya uzirikana ko nanjye mfite uburenganzira bwo kukwereka ko nyinywa. Ukugira ngo tubane amahoro, kuko ikibazo ntabwo ari kuba wowe wahitamo kutanywa byeri nanjye ngahitamo kuyinywa. Ikibazo ni ukumva ko mu gihe ufite uburenganzira bwo kutanywa byeri njye ntafite uburenganzira bwo kuyinywa, kandi ibyo ntibyashoboka. Tuva aho ngaho. Uwo ni umwe wenda uyu nguyu araza akavuga ati ijambo ry'Imana rigira riti, ntabwo njye Imana yabivuze mpari, icyo ni kimwe. Ntugahinyure ukuri, ahubwo ujye ugira isoni z'ubujiji bwawe. Ibyo bintu rwose simbizi. Ati birandeba bikareba n'abandi. Ni ikintu umuntu yavuga ko mu by'ukuri azamo ikintu kimeze nko kwikanyiza kw'abantu bemera, bakikanyiza bagakurura bishyira, kandi mu by'ukuri Imana ntabwo kugira ngo nemere Imana ugomba kubimatira wowe. Imana ndayemera, Imana ndayikunda, ariko kuyemera nkawe byo ntibikunda, sibyo? Kuyemera nkawe niho dutandukanye. Ni ukuvuga ngo niba wemera Imana iri mu ijuru ahantu nashyikiriza ukuboko, njye nkemera Imana iri muri njye, twishwana ngo wumve ko
nabaye diabolique cyangwa se nabaye satanique uncira urubanza nkande ko dufite databuja tuzahagarara imbere twembi uwo numwe. Hari abatarumvise cyane ibintu bijyanye nuko nasobanuye navuze ko ushobora kwikinisha ariko bavandimwe naretse gufunga amayira yose. Kwikinisha n'icyaha, gutingana n'icyaha, kuryamana n'umuntu mutasezeranye mu mategeko n'icyaha, kwipfubuza n'icyaha. Ibyo byose ni ibintu mugenda mushyiramo n'amahame mbwirizamuco. Ntabwo nanze ko aba amahame mbwirizamuco, amategeko n'amabwiriza ngo bikurikizwe, ariko niba utafashe umwana utagejeje imyaka, ukaba utafashe umuntu ngo umufate ku ngufu, ukaba uticuruje, ukaba utasambanyije umuntu ku gahato, ibintu mugenda mushaka gushyiramo utuntu tw'udukoni ngewe ukuntu mbibona, ibyo nibyo bituma abantu bamwe biheba kubera ko ngo yacitswe akikinisha ahita yumva yahindutse igicibwa, kandi ibyo nibyo bimujyana kwa satani kurusha nk'uko mubyumva. Wifata abantu bose ngo wumve ko ugomba kubihebesha, ugombe kubahahamura, ubwo ateye gutya, ubwo atameze nkanjye, ubwo ntiyujuje ibisabwa, abantu babeho bafite imitima iri mu birere. Ntabwo abantu bagomba kuba bafite imitima iri mu birere bameze nkaho hari ikintu kiri kubirukanka. Abantu bagomba kubaho ubuzima bwiza bishimye, Imana yo itwifuriza kwishima. Ibyo ngibyo bindi nabyo bikabaho kubera ko mu by'ukuri wenda navuga ko tudatunganye, ariko aho kugira ngo dufate abantu nkaho ari ibicibwa dutangire kuvuga ngo turabatesha umutwe ngo uyu nguyu ngo yagize atya ngo kanaka ntiyagize atya, njye numva twafata umwanya buri umuntu akareba ibye kurusha uko tujya kureba cyane iby'abandi ngo kanaka ngo yagize gutya, ngo yemera gutya, ngo yemera gutya, ngo buriya ngakorana n'aba. Ibyo se ni ibiki? Ibyo ngibyo nibyo bitukururamo amatiku, ugasanga tumeze nkaho turi muri conflit zitari ngombwa, tugahora dushwana dupfa ibintu bitari ngombwa. Undi aravuga, undi narebye kare suje ko ntarimo kubona commentaire ye nonaha, yavuze ngo ndabivangavanga, ngo ndabivangavanga. Nibyo kuko ndabivangavanga, ndabizi neza nanjye, ndabizi neza ko mbivangavanga, ariko ntabwo nahita niciraho iteka ngo bitume ntazongera kuvuga ko ndabivanga pe. Nanjye ndabizi ko mbivanga, icyo cyaha ndacyemeye, niba ari icyaha niba ari ikosa ndaryemeye ko mbivangavanga. Ariko hari impamvu ibi bitera. Njye ntekereza ko igihe nigaga, reka wenda mbabwire gatoya ku kahise kanje. Igihe nigaga primaire natsindaga cyane ibintu by'ikinyarwanda n'igifaransa, nkumva nziga indimi. Ndangije secondaire banshyira muri eto, muri école technique. Icyo gihe byari bigezweho ko abakobwa biga école technique. Marume arambwira ati we genda ujye muri école technique niho uzagira potential, ukanasohokamo ushobora kubona akazi mu buryo bworoshye. Ariko ngira ngo icyo gihe nikosa nyine ryabayeho cyo kutabanza kureba capacité physique yanjye, no kutareba cyane ku byo nsanzwe nsinda. Nageze muri secondaire mu by'ukuri imibare itangira kuntsinda cyane, technologie ajustage kanzengereza. Najyaga mva Kacyiru nkajya kwiga Kicukiro n'amaguru, bituma ntabasha kuexcella muri ibyo bintu. Jenoside irindeba mu by'ukuri ntafite umurongo ufatika. Murabizi yabaye mu kiruhuko 9 mu kwezi kwa 4, ntafite donc nta murongo. Naho irangiriye nanirwa kwisanga ko nabona irindi shuri nakwigamo, ahubwo nkomeza ntegereje ko ngo eto Kicukiro izafunga. Sinanamenya amakuru yuko bahiciye abantu, wenda ngo ishuri ribe ritazafungura vuba, abandi bajya kwiga, njya mu byo kubyara. Sinabona specialisation. Muri uko kumva nzasubira ku ishuri niho natangiriye ibintu byo gusoma ibitabo. Nahereye cyane ku gitabo cya Bibiliya, ndumva nasomye igitabo cya Bibiliya n'igitabo cya Daniel nari narahawe n'abadive baje mu mavuna hafi y'iwacu. Noneho kwa kundi ntigeze ngira specialité runaka. Urabona umwana yiga secondaire, yiga primaire, akiga secondaire, yarangiza secondaire akavuga ati ngiye muri kaminuza, ngiye kwiga ubumenyamuntu wenda n'ubukungu, ngiye kwiga normal primaire. Icyo gihe habagaho ibyo bita ngo na administration, haba umuntu akiga comptabilité, umuntu akiga ibiki. Nge rero nta na kimwe nize muri ibyo ngibyo byose. Nukuvuga ngo naricuze kwicura, se forger.
naricuza ubwanjye narifashe ndihinga kwa ni ukuvuga ngo nafataga nahuraga n'igitabo cy'ubumenyi bw'isi nkasoma, nahura n'igitabo cy'imibare nkasoma, nahura n'igitabo ndibuka hari igitabo nigeze guhura nacyo ariko nsanga ni Ikiyapani ndanababara cyane, cyari kirimo ibintu bijyanye no kutwita no kubyara, nkahita mbona gusa cyambwiraga ko ari byo gutwita no kubyara nuko nabonaga ukuntu intangangore n'intangangabo bihura, ariko najya kureba ururimi ngasanga ni Ikiyapani. Bo ubwo no kuvuga ngo nge nasomaga domaine zose, nukuvuga ngo narasomaga ngasoma. Ndibuka igitabo kimwe nasomye cyitwa Là où il n'y a pas de docteur, nagihawe n'umudamu we witwa Mama Noella, sinyina mubona sinzana yagiye yarakinkije ndasoma nsoma sexualité, maternité, soins de l'enfant, nkumva nibyo nkahura n'ibitabo ndagenda nsoma izitwa za Smira ariko zo zari n'amasomo 90 degrés 90 leçons à 90 jours, nuko ndetse nkagenda nkihingagura ikintu cyose mpuye nacyo ngasoma. Rero kubivanga ntabwo mbivanga mbifitemo ubushake, cyo ni cyambere. Ntabwo mbivanga ngamije gucanga abantu, cyo ni cya kabiri. Ntabwo mbivanga wenda ari ukugira ngo nkunde ngaragaze ko ndi umuhanga, cyo ni cya gatatu. Kuko ari nabo nabonye bavuga ngo uyu muntu bamushimye cyane ngo bakavuga ko ari umuhanga ngo nawe ngo yishyira imbere ngo agashiduka yabyishe. Nta nubwo mbivanga mbizi, nisanga nyine nabivanze. Kumpora rero yuko mbivanga kubera ko ari byo yabindi mu mutwe, mu by'ukuri muvande mundenganyije rwose ngo ibyo mfite ubwo nyine nawe ujye wicagurira, ujye mera nka cya gifu bahereza amashu n'ibishyimbo bakagiha n'imboga bakagiha n'inyama, naho nyane n'abantu bavanga inyama, amafi, amagi byose ugasanga biririye icyarimwe, ubwo birangira nyine igifu kivanguriye. Nuko nguko umva njyewe nsomaho nta bintu byinshi, nta bintu byo kuza kumbwira ngo reka nkubwire njyewe nywa inzoga kuva 98, kuva muri 98 nywa inzoga. Ndi umukecuru njye noneho 98 icyo gihe nari maze kwinjira nyine mu bahamya ba Yehova, bansobanurira neza ko iyo ushatse unywaho kamwe upfa kutarenza urugero. Kuva icyo gihe nywa icupa, natangiye kunywa inzoga nywa akantu bitanga ngo ni Petit Primus. Ka Petit Primus niko nywa, ntabwo njya nkarenza, wenda nshobora kwishima nkarenzaho akandi kantu gakeya, ariko nywa kamwe kuva icyo gihe kugeza na n'uyu munsi. Ni ukuvuga ngo ntabwo nahakana ko nigeze gusinda rimwe. Twagiye mu nama y'ikimina n'abantu twakoranaga icyo gihe babyibuka, barimo ba Elias, barimo ba Vitali Karangwa, nubwo nibuka ko nigeze gusinda, ba Alphonse ndanabashuje cyane, ba Theo Barasa, mwese ndabashuhuje. Kwiza dufite ikimina inzoga bimeze nko kwa kundi ufite umujinya ukavuga ngo reka nze nzinywere icyo ko twagiraga amafaranga dutanga buri wese akayatanga, none nanywa kamwe nkumva nahenzwe. Nisanga rero ntangoye nkatunga umva narasinze kuva ubwo sindongera, kandi hari muri za 2015 cyangwa na 16. Bivuze iki rero? Bivuze ko iyo ndimo kuvuga ngo umuntu ashobora kwikinisha rimwe mu kwezi nkabivuga, ariko iyo message nkayitanga hari undi wamaze kuvuga yuko umuntu wikinishije ngo abura ubwonko, umuntu wikinishije ngo ahinduka ngo aribagirwa cyane, umuntu wikinishije ngo arwara umutima, ngo bitera ngo igicuri, ngo bitera ibiki. Message yanjye itizi kamera nk'iki, ni nkuko wafata akayiko k'isukari ukajya kumyanja mu kivu, ukajya kushyira mu kivu. Iyo message yanjye ni kuhitinduka, ariko nibibuza kuba ari ukuri. Uti kubera iki? Ni ukuvuga ngo ahubwo umugome, njyewe navuga ko, ariko reka ne kumwita umugome, navuga ko ahubwo umuntu uhemu niko nabivuga. Umuhemu ni wa wundi wumvisha abantu ko ubwo wacitswe ukikinisha kabaye warimbutse ugiye kuzimu bite byaje. Uwo nguwo niwe njye ngo navuga ko aba ari umuhemu, kuko kuba nacikwa nkikinisha ko nta mugabo ngira, kuba nacikwa nkagira ukuntu nigenza ko nta mugore ngira, ntago byakagombye kuba intambara ngo umuntu wese yumve ko agomba kunyinjira mu buzima. It's my life, it's my life, it's my life. Nta muntu ugomba kuza kumbwira ko ngo byacitse
byayobye naho abantu benshi bihebera ugasanga noneho niba uyu munsi yacitswe akikinisha akajya kwicuza kwa padiri cyangwa kwa pasiteri yagaruka kandi yavuye kwicuza agashiduka yongera yabikoze agahita atangira akavuga ati ariko si ubundi ko ariyo yayo bambwiye yuko wabitekereje gusa aba yabikoze ubu ngubu nzakomeza niki agashiduka none atangiye kugira gute kwiyandarika ava hamwe ajya ahandi ava hamwe ajya ahandi kubera iki yageze aho arebranga kubera ko nawe niwo umutera stress wowe uramubwira ko ubwo yikinishije ari igicibwa namara kumva ko kwikinisha ari igicibwa atangira avuga ati aho kugira ngo ncirwe ku busa reka noneho bigira inzira ngende mbikore nzanapfe nazize ukuri urumva icyo cyaha icyo kintu cyo kumwihebesha kibyaye ko noneho kwirekura yirekura mu buryo butari bwo yirekuriye ahantu mu manga uwo ngo nizere ko wenda aho ngaho tuzakumvikana cyangwa se niyo tutahumvikana ikibazo ni kimwe kuki ngiye ngomba kumvikana nawe ku bintu byose kubera iki tugomba kuvuga rumwe se kuvuga rumwe mubona byakunda ubundi icyo ngicyo reka tukiveho undi ati icyaha ni igihe umuntu abangamiye undi kandi abishaka icyakora atabangamiye umuntu n'umwe nta cyaha kirimo igihe wumva umutima wawe ntacyo ugushinja ukumva uranyuzwe aho ngaho aba ari sawa uwo nguwo niko avuga nanjye niko namubwira pe none se si uburenganzira bwawe umubiri w'umuntu rega muntu awugiraho uburenganzira ni ukuvuga ngo njye mfite uburenganzira ku mubiri wanjye nawe ukagira uburenganzira ku mubiri wawe niba ibyo nakoze bitabangamiye wowe ntabwo wakagombye kuza kunzengereza ariko nanone tugaruka aha ngaha nikinisha n'undi akikinisha twese tukikinisha bizarangira abantu umubano utarimo kugenda uvamo wenda aho ngaho ako nakemera kuko ushobora kuba wenda nakwikinisha kubera ko hari n'undi wikinishije wakagombye kuba anshaka tugakinishanya hatari undi ati uyu ni umurundi ati iyo uri kuri masturba difference hari ni yihe naho wowe uri kusambana n'umugabo difference irahari nyinshi difference irahari ko icyo wari gukorana n'undi muntu urimo kugikora uri wenyine aha undi ati turemeranya sinzi icyo abantu bita icyaha kandi uwo mubikoranye atabangamiwe aha reka turebe ko twabona indi message nayo ibe rimwe undi ati ubwenge bw'isi ni bwiza ariko iyo utabaye maso burakuyobya gusa kubaho Uwiteka nibwo bwenge kandi kuva mu byaha niko kujijuka ariko Uwiteka turamwubaha ni ukuri twubaha Imana ishobora byose yaremye ijuru n'isi iri muri twe Bibiliya nabivuga neza ngo Emmanuel Yesu ni Emmanuel Imana turi kumwe ntago ari Imana turi kumwe gusa njye nyamvuga ngo ntabwo ari Imana turi kumwe gusa kuko niba ngende hano uyu muntu uranga tukaba turi kumwe sibyo urumva ni njyewe nawe turi kumwe ahubwo ngende avuga ngo Yesu ni Emmanuel Imana indimo Imana iri muri njye twagiye ufite uburenganzira bwo kwemera ko Imana iri kumwe nawe nanjye mfite uburenganzira bwo kwemera ko Imana iri muri njyewe twagiye undi aravuga ngo Imana koko bizatwigisha itera turi mu gihe cya Sodoma na Gomora ntabwo nari imari n'ibyabereye simbizi bamwe bavuga ko ari imigani abandi bakemeza ko ari ibintu byabayeho koko ubwo rero mperamo hagati ntabwo nyambyemeza ngo mpagarare nkaho byabaye mpari jete pardon hanyuma undi aravuga ngo wapi nta muntu wikinisha ngo gake ngo cyangwa ngo abireke bitangira gake bigashiduka byarabaye byinshi ni nk'inzoga ni nk'ubusambanyi iki gitekerezo nacyo kirapfuye hari ibintu uvuga ukumva ni bizima hari ibindi uvuga ukumva ni umwijima buri kimwe cyose umuntu agomba gushishoza umwijima ushobora kuzira umucyo nyuma umwijima ugatwikira umucyo mube maso ntabwo nemeranya nawe yuko ngo kwikinisha ngo ari nk'inzoga niki abagore bagira amatariki yitwa ovulation wenda niba ubwo bumenyi utarona bufite ubumenyi ni ukuvuga ngo umugore ntago agira ubushyuhe bumwe kuva ku itariki ya mbere kugeza ku ya 30 cyo ni ikintu wakagombye kumenya ni ukuvuga ngo dufate ko itariki ya mbere ari itariki agiye mu mihango iminsi igenda ubushyuhe buzamuka bikurikije n'igihe aho kigeze kuba rero yagera muri cya gihe bita ovulation akumva byamurenganya ariko akabona ntashoboye kujya
kwipfubuza kumva ntashoboye guhamagara umuntu ngo amwunganire bikamubaho gutyo ntuzajye ujya gucira abandi urubanza ngo babwire ko ngo ntawe ikinisha gake ngo ni nk'inzoga nakubwiye ko guhera 9 n'umunani nywa kamwe kandi sinjya nkarenza usibye umunsi umwe gusa nanyweye nyinshi kubera ikimina ariko ntabwo njya nkarenza byose biterwa n'icyo wasetinze mu mutwe ahubwo mwebwe nimwe muroha abantu mwirwa mubasetingamo ibitekerezo biboze biri negatifu ntukazajya usetingamo abantu ibitekerezo biri negatifu niba umuntu ashobora kunywa kamwe akakanywa umwaka ugashira agakomeza akanywa kamwe wimubwira ko ngo azanywa kamwe ngo ejo akanywa 2 ngo ejo wenda akanywa 3 ngo ejo wenda akanywa 9 numara kubimubwira gutyo agashizuka yanyweye kamwe kandi ari umurokore noneho kamwe kakavamo 2 kakavamo 3 urumva utazaba umuroshye wamubwiye ko byose abikontorora akoresheje ubwenge byose tubiyoboresha ubwenge bwacu Imana yabiremye ngo bidutunge ntabwo yabiremye kugira ngo tuzaye tubireka bituyobore Imana yaremye ibiri ku isi Imana yabiremye kugira ngo bituyobore niyo wicara ukarya isahani y'inyama wirengagije yuko zirimo feri nyinshi zirimo amaproteine menshi harimo n'ibinure graisse animale ukicara ukarya isahani y'inyama wibwira abantu yuko ngo byanze bikunze ngo ko najyaga nyazingaro kanjyaho kamwe umva nta muntu ukwiye ugomba kujya yirirwa aserereza abandi abahohotera ababuza amahwemo ngwe nguriyeho ngo ntugafateho ngo ntugarekanyirire abakoze muvanye kwarimo amavuta we biransaba kugenda ibirometero 3 ubundi ikintu kibyica byose ni ugufata ibitekerezo byawe ukumva nibyo bigomba kugenderwaho ugacanye kamera ayo niyo makuru nyine ufite sibyo ariko ubushakashatsi bugenda bugaragaza yuko urumva uramutse ubikoze rimwe mu kwezi kwanza hari n'inshuro bagenda bakugaragariza bakurikije imyaka guhera kuri 40 kuzamura ushobora kwikinisha rimwe mu kwezi ntugire ikibazo sibyo umanuyeho gato ukajya muri 30 wikinishije kabiri nta kibazo bikwereka se mwereka ubushakashatsi kuko nibyo ngibyo uvuga ngo kwikinisha ngo bifite ingaruka ntabyo wabonye ni amakuru wahawe siko bimeze ni amakuru wahawe ariko abashakashatsi nyine niho njya mvugira ngo twakagombye gutwara amakuru ariko ayo makuru ntituyagire hamwe umushakashatsi mwazo uyu munsi akavuga ati nk'ubu uwitwa ngo mwita ngo kidibeje ngo mu 1760 nibwo yavuze yuko ngo umuntu ashobora no kurwara igicuri ngo hari n'abapfa ngo hari n'abahuma mu Rwanda dufite abantu bahumye bangahe bahumishijwe no kwikinisha nuko se ntabikinisha bahari ahubwo umuntu ashobora gutanga amakuru bitewe n'inyungu abifitemo wowe none ugatwara yo ngayo bivuze ngo ntago navuze ko kwikinisha ari byiza sibyo ni ryarenga yobora nyine ni kwa gushaka icyo bita ngo ni mu Kinyarwanda bavuga ngo ibi birarutana ni kwa gushakisha umunezero ahantu utakagombye kububonera ubundi umuntu wese yakagombye kuba afite umugore we umugabo wese yakagombye kuba afite umugore we ibyo bintu bikaba hagati yabo kuko niko Imana yabiteganyije ariko hari igihe byanga kandi bikanga utari bushobore kuva hano ngo ujye ku muhanda ushaka umuntu akugirire gutya na gutyo bikanga nk'ubu reka nkwereke bajya bavuga ibiciro by'abapfubuzi abagore b'abakene bakura hari amafaranga bishyura abapfubuzi kandi iyo bivuzwe abagabo barasara watekereza imyaka indaya zimaze z'abagore bamba bare gukoresha ijambo abakobwa bicuruza watekereza imyaka abakobwa bicuruza bamaze guhera kwa Yuda uriya ngo wari umu Okada hari undi wo hasi cyane Yuda mu Bisirayeli ngo yanze guhungura umugore w'abengene wabo bamubyarire noneho birangira ahubwo uwo nguwo byamubayeho byaje kuba no ku mungu we bitwa Onani ari nawe wavuye byitwa Onanism noneho uwo Yuda amaze kwanga guhungura uwo mugore aravuga ati yanze kumpa urubyaro nanjye reka nze nkwereke yiyambika ngo imyambaro y'abamaraya muri icyo gihe cya Isirayeli kuki hariho imyambaro y'abamaraya sibyo nukuvuga ngo dans des temps lointains les temps reculés de la Bible la prostitution existait entre qui
hagati y'umugore wicuruza n'umugabo ushaka kuba ari gihone nyine kuko hari ukuntu mu muryango hatabura ikigoryi. Nyamugore yikoza ku muhanda, ntabwo ndi bwibuke neza amazina, yikoza ku muhanda ngo yagiye ngo ku irembo ngo yitwikira imyambaro ngo y'abamaraya. Bivuze ngo abamaraya bari basanzwe bahari icyo gihe. Arangije ngo aramubwira ati tukajyana. Umugore aramwemerera, arangije aramubwira ati none se urampa iki cy'igisasuro niko bakitaga. Ngo twavuga ko ari nko guhongesha nyine ku iki gihe. Uruguru rukaburiri ya icyagisasuro rero noneho umugabo aramubwira ati njyewe kugira ngo bigire ndaguha ntacyo ndaguha inkoni yanjye nguhe n'impeta yanjye, hanyuma ejo mu gitondo ejo nk'amasaha yandi twahuye uzaze nguhe umwana w'ihene, niba ari umwana w'ihene niba ari uw'intama. Umugore yahise agenda ya nkoni na ya mpeta arabibika. Wa mugabo ngo ni Yuda azana umwana w'intama, amuzana aziko aje kugira ngo agombore inkoni ye n'impeta, ategereza umugore amuburi. Urumva asanga yagiye, umugore yaranze nyine yasanze yagiye, nyine yasanze yamucitse. Wumva ukuntu Bibiliya irimo ibintu rimwe na rimwe wenda njya mvuga ngo harimo ngo utuntu dukandamiza abagore. Igihe cyarageze wa mugore indi itangira kujya imbere. Wa mugabo wari mutese watangiye gutumiza inama yo kumugumunomo yo kumusendesha ngo yatwaye ikinyendaro. Wa mugore cyamukijije, urumva yakijijwe na ya nkoni na kampeta, ahita bizana avuga ati njyewe ntago ntwita indaro. Umuntu wanteye inda no mu bwoko bwacu, murebe iyi nkoni murebe n'iyi mpeta, nimumara kumenya nyirabyo mumenye ko ari we se w'umwana. Ariko bivuze ngo uko amategeko icyo gihe yarameze, iyo uwo mugore ataba afite ibyo bizibiti yagombaga guhita agira aterwa amabuye mpaka apfuye, batanakurikiye ngo bavuge bati wayitewe nande byiza ngo babaterana amabuye bose hamwe. Bivuze ngo harimo ikintu cyo gukandamiza umugore. Twigarukiye aho ngaho rero nuko bya bindi navanga ari twe turi kuvuga ngo nuko amakuru nyine ufite sibyo, ariko ubushakashatsi bugenda bugaragaza yuko urumva uramutse ubikoze rimwe mu kwezi, kwanza hari n'inshuro bagenda bakugaragariza bakurikije imyaka, guhera kuri 40 kuzamura ushobora kwikinisha rimwe mu kwezi ntugire ikibazo sibyo. Umanuyeho gato ukajya muri 30 yikinishije kabiri nta kibazo. Bikwereka se mwereka ubushakashatsi kuko nibyo ngibyo uvuga ngo kwikinisha ngo bifite ingaruka ntabyo wabonye, ni amakuru wahawe. Siko bimeze, ni amakuru wahawe. Ariko abashakashatsi nyine niho njya mvugira ngo twakagombye gutwara amakuru, ariko ayo makuru ntituyagire ihame. Umushakashatsi mwazo uyu munsi akavuga ati n'ubu ngo uwitwa ngo amwita ngo kidibeje ngo mu 1760 nibwo yavuze yuko ngo umuntu ashobora no kurwara igicuri, ngo hari n'abapfa, ngo hari n'abahuma. Mu Rwanda dufite abantu bahumye bangahe bahumishijwe no kwikinisha. Nuko se ntabikinisha bahari, ahubwo umuntu ashobora gutanga amakuru bitewe n'inyungu abifitemo. Wowe none ugatwara yo ngayo. Bivuze ngo ntago navuze ko kwikinisha ari byiza sibyo, ni ryarenga yobora nyine, ni kwa gushaka icyo bita ngo ni mu Kinyarwanda bavuga ngo ibi birarutana. Ni kwa gushakisha umunezero ahantu utakagombye kububonera. Ubundi umuntu wese yakagombye kuba afite umugore we, umugabo wese yakagombye kuba afite umugore we, ibyo bintu bikaba hagati yabo kuko niko Imana yabiteganyije. Ariko hari igihe byanga kandi bikanga utari bushobore kuva hano ngo ujye ku muhanda ushaka umuntu akugirire gutya na gutyo, bikanga. Nk'ubu reka nkwereke, bajya bavuga ibiciro by'abapfu bose. Abagore b'abakene bakura hari amafaranga bishyura abapfu bose, kandi iyo bivuzwe abagabo barasara. Watekereza imyaka indaya zimaze z'abagore bamba bare gukoresha ijambo abakobwa bicuruza. Watekereza imyaka abakobwa bicuruza bamaze guhera kwa Yuda uriya ngo wari umu Ikariyote. Hari undi wo hasi cyane Yuda mu Bisirayeli ngo yanze
yanze guhungura umugore w'abengene wabo bamubyarire noneho birangira ahubwo uwo nguwo ibyamubayeho byaje kuba no ku muhungu we witwa Onani ari nawe wavuye ibyitwa onanism noneho uwo Yuda amaze kwanga guhungura uwo mugore umugore aravuga ati yanze kumpa urubyaro nanjye reka nze nkwereke yiyambika ngo imyambaro y'abamaraya muri icyo gihe cya Isirayeli kuki hariho imyambaro y'abamaraya sibyo ni ukuvuga ngo dans des temps lointains les temps reculés de la Bible la prostitution existait entre qui hagati y'umugore wicuruza n'umugabo ushaka kuba ari gihone nyine kuko hari ukuntu mu muryango hatabura ikigoryi nyamugore yikoza ku muhanda ntabwo ndi bwibuke neza amazina yikoza ku muhanda ngo yagiye ngo ku irembo ngo yitwikira imyambaro ngo y'abamaraya bivuze ngo abamaraya bari basanzwe bahari icyo gihe arangije ngo aramubwira ati tukajyana umugore aramwemera arangije aramubwira ati none se urampa iki cy'igisasuro niko bakitaga ngo twavuga ko ari nko guhongesha nyine ku iki gihe uruguru rukaburiri icya gisasuro rero noneho umugabo aramubwira ati njyewe kugira ngo bigire ndaguha ntacyo ndaguha inkoni yanjye nguhe n'impeta yanjye hanyuma ejo mu gitondo ejo nk'amasaha yandi twahuye uzaze nguhe umwana w'ihene niba ari umwana w'ihene niba ari uw'intama umugore yahise agenda ya nkoni ya nkoni na ya mpeta arabibika wa mugabo ngo ni Yuda azana umwana w'intama amuzana aziko aje kugira ngo agombore inkoni ye n'impeta ategereza umugore amuburi urumva asanga yagiye umugore yaranze nyiye yasanze yagiye nyine yasanze yamucitse wumva ukuntu Bibiliya irimo ibintu rimwe na rimwe wenda njya mvuga ngo harimo ngo utuntu dukandamiza abagore igihe cyarageze wa mugore indi tangira kujya imbere wa mugabo wari mutese we watangiye gutumiza inama yo kumugumunomo yo kumusendesha ngo yatwaye ikinyendaro wa mugore cyamukijije urumva yakijijwe na ya nkoni na kakameta ahita bizana avuga ati njyewe ntago ntwita indaro umuntu waneye inda no mu bwoko bwacu murebe inkoni murebe n'iyi mpeta nimumara kumenya nyirabyo mumenye ko ari we se w'umwana ariko bivuze ngo uko amategeko icyo gihe yarameze iyo uwo mugore ataba afite ibyo bizibiti yagombaga guhita agira aterwa amabuye mpaka apfuye batanakurikiye ngo bavuge bati wayitewe nande byiza ngo babaterana amabuye bose no twari turi kuvuga ku bijyanye n'uburyo umuntu ashobora gukenera kujya kwipfubuza ariko ushobora gukenera kujya kwipfubuza n'abana bawe ibirayi uri kubaha bitabahagije sibyo noneho wa mupfubuzi ukuntu ahenze nandi kuvuga nyine ukuntu indaya zo abakobwa bicuruza bo bahari kuva kera cyane imyaka myinshi ishize kandi akaba ari nta muntu wigeze abitindaho noneho nyuma haza ngo abasore basigaye bakemurira abagore ibibazo abagore babuza bakemurira ibibazo ngo bakabibakemurira abunganizi bakunganira rimwe na rimwe abagore bafite n'abagabo babo batabishoboye bakunganira n'abagore badafite abo bagabo babo urumva ariko ngo bakabahemba amafaranga y'umurengera abagore ngo bakabaha ku buryo ngo babasohokana mu mahoteli ahenze ngo hari n'amamiliyoni uba ugomba guhagurukiraho ku buryo uwo mugabo ashobora kugira icyo agufasha niba ibyo bintu bihari sibyo amamiliyoni wowe ukaba wumva utayashoboye ukaba uri umukirisitu ntabwo uri bujye gusambana ariko reka ne kuvuga umukirisitu nimvuga umukirisitu murajya ngo gushishikariza abakirisitu bayo mutubabarire cyane muri abakirisitu hari n'abandi batari abakirisitu aho kugira ngo njyewe ku bwanjye wari urimo kuvuga ngo ibyo byose ngo kwikinisha ngo ni kimwe no gusambana ngo ni ariko umenye ko wasambanye mukamumenya mu muciro urubanza wasambanye mukamumenya mu muciro urubanza akaba hariya noneho yigunze sibyo noneho niba ashobora kubaho yigunze uzanabyumva n'abantu bamwe bari kubwiriza bavuga donc ukumva barashimagiza cyane umugore wabashije kurera abana be sibyo nyuma yo gutandukana n'umugabo cyangwa nyuma yo kumupfusha uwo mugore wabashije gukomeza kurera abana gusa ntashake no mu ndirimbo bya kubyumva ukumva ngo mama na pas voulu refaire sa vie ukumva umusore cyangwa umugabo arimo arabishimira nyina ko nyina atabataye ngo ajye gushaka undi mugabo fine mushimira uwo mugore ko atataye abana be ngo ajye gushaka undi mugabo sibyo
ariko ntago mamuzi bangarike icyo ni kimwe noneho uwabataye akajya gushaka undi mugabo niwe mushima se noneho ntago duhora tubana sama video abana barimo kurira ko ababyeyi babo babataye ubwo ngubo abari akavuga ati sinzi ikinisho ko yonze ikinisho nzabikora yabikora kabiri abana bagahaguruka abana bahaguruka gahita afata umugabo agafata umugabo cyangwa agashaka ukuntu atababana akajya gushaka umugabo bintu mujye mugerageza koroshya ibintu niye gutuma abantu babaho bameze nkaho badafite amahitamo kandi buri umuntu abaye adafite amahitamo biba ari ikibazo ngo aravuga ngo Madame Jerry chacun sera responsable de ses actes. Dieu est au-dessus de tout ce que tu enseignes. Dieu est au-dessus de tout ce que j'enseigne. Moi, je n'enseigne pas, je donne mes avis. Hein? Je donne mes avis. Ufite uburenganzira bwo kubifata cyangwa ntubifate nta kizamini nzajya kuguha ngo mubaze ko utabifashe wifata yuko nge moi j'enseigne. Je suis pas pasteur, je suis pas hajati sinzi biki, je suis pas ntago ntanga inyigisho jewe ndaganira kandi numva ari uburenganzira bwanjye ntago mbona impamvu wowe buri gihe unyumvisha ko j'enseigne pas moi je suis pas maîtresse. OK? Cyane cyaka uwo ngo nundi undaba ngo ibyo bibazo by'abanyarwanda ngo uzashaka ryari kutavuga imyaka umuntu afite imyaka 40 ngo no umusaza cyangwa umukecuru ni mwabyumvise se ko bayisanga ngo narangiye narashaje reka tubyihorere udatuma ngo bitiranga uti ngo umukecuru ibi ni ubushenzi bugomba guhinduka ibi ni ibibazo biri harassment cyangwa kubuza umuntu amahoro ninjye bivuze ni umuntu utanze message yitwa yise MH sibyo kwirirwa mubwira abantu ngo barashaje umuntu yagira imyaka 35 mugatangira kumuharasinga ngo yarangiye ngo yagiye umuntu yagira 40 ngo nave mu nzira mubona mu byukuri ahantu tugana ni hehe ahantu tugana ni 70 ndabafite abashuti banje baba muri za Australia Victoria na n'uwitwa ndabasuje sibyo ko batuva I greet you my friends my friends in Australia there is a man called Stephen and a woman called Victoria they are over 70. They are 70 years old. They got married like some years ago, but they were above 60. No problem of saying that they are very old. They are not old at 60. No problem of being old or telling someone that he's old at 60. Niba leta turya ngo dufite 65 yo kuba umuntu ari bwajya gufata pansiyo we warangiza ukamuzanaho ko ashaje kuri 35 muri kutwubaka cyangwa muri kudusenya ni ikibazo kinakomeye cyane ni ikibazo gikomeye murashaka kudushakisha imbura gihe kandi twega twumva dushaka ko tugomba kubaho ubuzima turimo ibihe turimo guhagarara ukanyumvisha ko nshaje ko nagiye ko ntakwiye kuvuga ko nta jambo mfite kwiminkanyari yaje urimo kumvangira niba njya gutekereza ko nshaje umwana wanjye muto yundi afite imyaka 17 umwana wanjye muto afite imyaka 17 natangira gutekereza ko nshaje inshingano zo muri Afrika murazizi nyuma yayambye wa mwana nari mfite witwa muto afite 17 muri umuna wanjye barapfuye nisanga mfite umwana w'imyaka 10 nisanga mfite undi w'imyaka 5 nisanga mfite agahinja k'amezi 3 sibyo biransaba ko ngaruka inyuma nifata nk'umukobwa cyangwa se nk'umugore ukibyara ufite abana b'amezi 3 urambwira ko nshaje urumva utarimo kumpamba wowe mureke kuduhamba kwica n'abana baurera mureke kuduhamba nashaje ntago nshaje mfite umwana w'umwaka umwe ushaje rato bite byanyariko arundi uzakavuga ngo icyani cya kwisambanya ni icyaha cyabikora rimwe yabikora rimwe mu kwezi cyangwa 100 mu kwezi ni icyaha utakihannye nta juru ndakurahiye ubwirwa n'ikikano bose bakorera ijuru ufite uburenganzira bwo kumva ko ari icyaha hari n'ufite uburenganzira bwo kumva ko atari icyaha so tworoherane ndakaza ati ariko sabe ngo kuki wemera kamera itajikwerekana ibyo ni icyo ni cya sabe azagisubize undati nanjye ndabiyamye
bajye bareka kumbaza simpangayika ngo sindashaka 31 nta hamu y'umugabo mfise ahubwo mfise hamu y'umwana gusa abagabo bararusha singaho Umurundi kazi ati nta hamu y'umugabo mfise hamu y'umwana gusa none muratera abana b'abakobwa gutekereza nabi ku myaka 31 agatangira kuvuga ngo yifitiye hamu y'umwana ngo yaraje abyara umwana utazagira se uyu mwana azakurana ibikomere namwe muri aho ngaho ngo mushimishijwe no kubona umukobwa ngo uri hariya ngo ko yabyaye umwana umwe ngo akifata ntimuzi uko arara yirazi yigenza mwagiye mutubabari buri wese akamenya agacunga izamurya atinda gushaka ngo nerumariho ndati icyaha kuri Jerry ni iki aho usanze umukobwa wiwe mu cyumba ariko ari masturba yo mukora amashi ati komeza mukobwa wanje yamukomera amashi ati komeza mukobwa wanje kwimasturba nibwo buzima urateye isoni ntabwo namubwira ngo kwimasturba nibwo buzima sibyo namubwira nti ubwo bimeze gutyo shaka ugire umugabo wawe ureka ibintu byo kwimasturba ahubwo ikibazo dore ngiki abantu benshi bakunda gukuririza ibibazo bashaka kumva ariko ngira ngo niyo makuru baba bafite bashaka gutekereza yuko kwimasturba ari ibintu bya none ahubwo igihe abantu bahagarikaga kwimasturba nibwo ibibazo byatangiye kuvuka ndisobanura buriya njya mvuga guca imyeyo abantu bakampagurukana ariko ndagira ngo nkumenere ibanga yuko buriya kera igihe abantu bajyaga baca imyeyo mu buryo bwa nyabwo nta sida batinya badatinya ama infection nk'uyu munsi bakizerana bagikundana bagifitanye urukundo basangira byose bajyaga mu rubohero bagakora icyo bita guca imyeyo une navuze ko ntazongera kubibabwira mwebwe nzabibwira abanyamahanga mwega nkabihore nakorekana ko nkababwira habagaho uyu muhango bita kongererana ku bakobwa umukobwa wagwije ufite miremire akifatanya n'undi utaragwije ufite tugufiya icyo bakoraga se niki bakubanagaho namwe mwanya mukavanga abakobwa bashakaga ari amasugi kuko baga bafite ikintu cyabafashije kurinda bwa busugi bwabo bakiri mu rugo iwabo iyo yamaraga gushaka ntabwo yongeraga gutekereza ikintu cyo kwikubana na mugenzi we ibihamya reka ngo igihamya wenda ushaka kuba warabonye wabonye ko kuri iki gihe hatakibaho abageni barira ararizwa n'iki hari umugenzi wahunze hari umugenzi we bamutandukanyije nawe nushaka kumbaza rwose ngende bugusubiza gusubutinganye so nibwo nyine bari masturbaga bakoreshaga ahubwo njewe nzajya amabanga nyamena munayamenye kugira ngo mugabanye amatiku cyane cyane abantu barokore birirwa bavuza induru impamvu mujya gusambanira mu byumba by'amasengesho nuko mutakigira urukundo ngo mukundane muri abakobwa babiri muganire pulsion sexuelle muzihuze sibyo mushaka guhoberana mushaka kurarana si ngombwa ko mujya kwikubanaho ariko waba uri umukobwa ugasanga inshuti zose ugira n'abahungu gusa aho ngaho rero ni hahandi nyine bavuga guca imyeyo ukavuga ngo biteye iseseme wazagera mu rugo umugabo wagatangira kugustressa ngo kubera icyo utabikoze abandi babikoze uri icyo kintu mukimenye mumenye ko mutagomba kujya mwiga mucira abantu imanza ngo bikinishije ngo bikubanye kandi ari ibintu n'ubundi na kera hose byabagaho kongererana uwumva ko mbeshe ashyire comment kuri iyi video ambwira ati wowe urabeshya kongererana niba kitarabagaho njewe unyandikira umbwira ati urabeshya ahubwo mwe ko nta makuru mufite ko mwakuriye mu bihe by'ibipangu abantu bifungirana mu bipangu ntimwajya mu duhuru ngo mugende musasemo imisambi muce imyeyo muce ibikangaga byo kuba imisambi mushake ibibohesho by'ibiseke nyine muzi yuko ngo we nimugana yamundakaza karaba ibyo bintu byo kwikuba byo kwimasturba je nagize ikibazo yanjye nayamariye muri voka njya gutanga inkwano zo muri voka buriye kwimasturba byarananiye tanga inkwano zo muri voka gutanga bya bibiri kakano kagasimbuka nani uravuga bira byo kugura ku kiro se ku kiro kuki kwimasturba bitaje kera mu muntu abimenya izo nkwano ze kufubusa zo muri voka nise ko biterwa nuko nyine hari igihe cyabayeho abantu ibintu byabatungaga mu byo mu muco wabo
sibyo ariko ntabwo ntekereza ko abahungu bimasturbaga cyane kare kose byarabaga ibyo bintu oya abahungu ntabwo mbizi ntabwo ngiye gutanga amakuru ntazi abahungu mu gihe cyacu biri kwimasturba banza nyine wumve abahungu birashoboka ko batimasturbaga kubera ko bo hari ukuntu iyo yabaga atanafite se yagiraga parent cyangwa se akagira umuntu w'umugabo umureberera aho hafi aho ngaho ahubwo abahungu akenshi na kenshi ndabyibutse abahungu akenshi na kenshi bajyaga kwa baramu babo akajya kuryamana na muramu we kuko bavuga ngo umugore ni uw'umuryango noneho ngo wa mugore utabyemera ugasanga bamugize igicibwa mu muryango